See. Little President, the President, Agende, bishop wingenda, how kuzahamburire, kanumangu tingine kindi kanyina hukuza, ukugenda
Kunka ubungenda imwe mutagiye kimugasha mwabara kugasha kimugasha ndyaha nimba tsindika nkakahuba dero mwagira ngo ngungende mvu kugenda nsigiye Uganda mikono yanyu nika nabarebere ngo tumwine mugasho nga nanye kamekiri abanyuganda kwabantu benda nanye kambe ndiya nindebo kwa ubundi hakarwe yo abanda abo mugasho bayijaba mbona hinatsiga Uganda so mwe naba abantu abo ekiba ko nyitsiki nga abo kwa nyowe okuruga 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 tana na mwe ndo bonazo mu high school nkagira umugugu ogugwa okurwana naba abo aho wito ntungamo tukatuye abagenge ibintu byona biri aho itakarurungi entoke ente konka okutamanya okukozesa ibintu ebyo kwekenura okukorrenda yonka subsistence family omurika yitu igihe ntungamo yona atanamwende ten wabere ayine ntazi igikombo rigito ya ntungamo kene mirika munana amakagona nigamanya home to home ten wabere ayine income generating bona twena twantu korra enda yonka kuna yiro high school na narambara fami ya government na rebo ikizubu kiryaho kunagarikiye nagambira umwambika guta beti imwe emyaka munane ina mazire mbarira high school emyaka ebiri emyaka mukaga ntare nagabo twashoma mo ebyaheru na hand twamanya byabira hand hon agrarian revolution in UK in Europe and so on so kuna kutwaheriza A level nkaga na mukaga nagaba nafurikire nagire nyabushozi nuko kufa n'abanyabushozi first of all okubazibira kufura furuka but secondly later on okora enda nensha which I resumed again in 1989 twarigira umushaka by 1995 my experiment in nyabushozi had succeeded nayeta abantu abo bona nayeta abo bona bakaba babesije bahe naisha nabo you people see what I have done here in the nyabushozi you go and also do it in other parts wapi they don't do it so mutakikoze rero muri cyo kutabura tumene cyo bakora kandi batabura mbwe naho abantu abo umushango na gwanjo n'umukoti ukwitara abantu mu mingi umushango ni mwe no kureba ngo mwagushara hat kandi muramu wanjye Jacky mushara mbabazi ubu ni muhororezo kake abuko ubu nazo mu ihamba riye rya buhindu kazayo nashanga ahansi kuri hahe n'akashayi kitu nibahinga amajyane kunatembera mu rushozi nshanga batakuhinga amajyane kundwe yenterera mbabazi na Jacky ahawe nki amajyane ko bakuhinga mu rushita batagatembera urushozi ikintu bakizamo bazamo n'abakayonza n'abankayi amajyane gayiyongera batu mureba kugayambire amajyane aho so mwen hati Really, nibasha baba NRM ogumtsiga ogumshire yajangwa ka rugomba ogo nankawanyi kao nkaza kisozi umwaka cyenda ati na cy'imyaka 25 kuna cyere nashanga aba kisozi bona democratically bari aboro bona ngo tasitega nsi tuturi aboro by 1995 my experiment in nyabushozi had succeeded nayeta abantu abo bona nayeta abo bona bakaba babesije bahe naisha nabo you people see what I have done here in the nyabushozi you go and also do it in other parts wapi they don't do it
So, mutaji kuzirin rere muri chiku tabura. Tumene chiba kukora, kani ba tabura. Mbwena hoba, ntuwaba omshango na wanzuru mkoti, ukwita rabano mmenji. Omshango ni mwenu kule bangu mwakushara. President, to Mr. Garuabo, to make it a very good, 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 to